Ikibazo nahuye nacyo ni umuntu naje turabana. Umuntu tubana nk'umugore n'umugabo. Yarampamagaye nari ndi mu rugo, arampamagara ariko na mbere yaho twaba twaravuganaga. Aza kuza kumbwira ati uze kundeba duhure hano hepfo aho bita kuri Washington. Ariko nkaba narinje mfite gahunda ijya mu cyuve kuko hari ibintu nari narasize inana ngombaga kumanukana mu rugo. Njyayo nani turagenda dutinda aho ngaho yaragiye kunyakira. Arambwira ati rero amasaha yarenze reka tumanukane. Ndamubwira ko nta kibazo. Turamanukana bukeye mu gitondo ndamubwira ngo nkeneye gutaha ariko yaragiye ntiyagaruka. Bukeye bibuko arambwira ati ku mundi ufite ikihe kibazo ko njye nawe tugomba kubana nk'umugore n'umugabo. Noneho nicyo gihe nibwo ngubwo ugomba kumenya ko ugomba kungura ibitenge ibintu byose tukabyitegura. Ati nta kibazo tubyemeranwaho. Yari ku cyumweru kuwa mbere kuwa kabiri bigeze ku kindi cyumweru. Ubwo cyumweru nari nyujuje nibwo yaje arambwira ati hari igihe ubundi ubu twafashe gahunda yo kubana. Ndamubwira ni iswambwiye se. Ati nabitekerejeho nsanga atari byo. Ni none tubikore gute? Ati njye ndumva ukeneye ukwiye gutaha. Mbese nkwiye gutaha ndatangya hehe ahantu maze icyumweru cyose ndajya mu rugo mvuga ngo iki? Mwambwiye ati oya tugomba gutaha. Nimba udashaka gutaha hamagara iwanyu bampe 100,000. Ndamubwira rero usibye n'ijana narenze ijana wayabona ariko bitewe n'uburyo ushobora kwitwaraho. Ambwiye ati oke. Ati nimba bitashoboka ntabwo rero ngiye byakunda. Ndamwihorera twumva yuko ibintu bishobora gukunda. Kuwa mbere kuri icyo cyumweru yaratashye ataha saa 9 z'igitondo. Ndaryama bugeze mu gitondo arongera aragenda. Uwo munsi wo kuwa mbere nibwo yagiye arongera agaruka nko mu masaa 3 saa 4 gutyo z'amanywa. Aza ari kumwe n'abandi bahungu batatu, babiri b'abakanishi n'undi w'umunyonzi. Nawe ni umukanishi. Arambwira ati wagiye kutuzanira inzoga. Ndavuga nti rero njyewe ntabwo njya kuzana inzoga. Na natera blague ndavuga nti hari umudivu uzana inzoga koko. Arambwira ati nimba nazuza nabyihorera ati reka dutume Tewo. Ubu Tewo n'undi bari bazanye nyine nawe bari bari kumwe. Ubu Tewo baramutuma, bamaze kumutuma nibwo yazanye inzoga, amaze kuzana inzoga yinjiranamo mu nzu. Arambwira ati se wasohotse ukaganiriza abashyitsi. Umwana kibazo ndasohoka dutera intebe hanze mutwicara aho ngaho. Nibwo yahise afata ingufuri yinjirana n'umugabo witwa Sadamu bahita bakubita ingufuri banafunga n'urufunguzo. Urufunguzo runavunikiramo rumwe. Ndabwira ati se urabona ndi burare he? Ati ukeneye ntabwo utaha uruhara aho urubonye. Ati ibyo ntabwo bindeba. Ibyo nimba ari wo mwanzuro nta kibazo. Afata ibintu byanjye byo irimo iri mu gakapu kuko nubwo nari nazanye ibintu byinshi ababijugunye hanze. Ndamubwira ko ntago ibintu ukoze byari bikwiye. Yureka ikintu tukicara tukaganira kandi kikakemuka. Ndamubwira ngo mva ibyo ngibyo ngo nta mwanya mbifitiye. Yahise agenda ku icyo gihe sinakongera kumubona. Niyambaza inzego z'umudugudu, ziranyandikira ziranamuhamagara zimuhamagaye akanga kwitaba. Nyuma yaje kwitaba araza dukora inyandiko. Tumaze gukora inyandiko yemera yuko ari bumpa amafaranga 224,000 ari bumpime kuwa kabiri saa 7. Ibyo 224,000 turamutegereza. Uwo wa kabiri ntitwamubonye ariko nkaba narababwiye nti se ko mubikoze gutya njyewe ndabahone kurara cyangwa kurya. Bampereza 200,000 byo kujya ngo kwishyura aho ngomba kurara. Ubwo icyo gihe nta muntu wigeze avuga ati kurya ni biki, bampaye ayo mafaranga yaho ngomba kurara. Ibyo 224,000 yari ukuvuga ngo ni imperekeza bari bampaye n'itike. Ndavuga nta kibazo. Ubwo rero kuwa kabiri saa 7 ziragera bamuhamagara nakitaba telefone. Saa 8 saa 9 ziragera birandavunira bampa gahunda yo kuwa gatatu. Kuwa gatatu nabwo bigenda gutyo sinamubona. Ntamubonye. Noneho baranambwira bati noneho bundi waretse kwirirwa wirushya akaguha 800,000. Nibambanje kumbwira ngo 5 by'itike. Ndamwana rero 5 ntabwo ngiye 5 wabyemeye. Nimba muri bume 5 by'itike ubu bwo ndararahe ko mubona bwishe. Narambwira ngo ubwo
ngo nimba ngo bitakunda ngo bwo simbize ariko akaba yari ari kuvugana n'umugabo ngo nimba ari muramuwe witwa Manuel niwe yanyuzaga ibyo bintu byose amafaranga ndabwira none nacyo ni muyame ko ngiyewe nari ndambiye gukomeza kuba nandagaye uyu munsi naraya haje naraya none nta kibazo ni muyame nayo sinayabonye ejo rero nibwo bagiye we n'undi muhungu witwa Theo bajya kwica iyo ngufuri aho bari bakinze ngo kugira ngo bakuremo ibintu none akaba ariho nari nanaraye aho ngaho ko twe twaraye hanze turaye aho ngaho turi ku gatuye n'ubundi nta kundi mpamagara abandi bana umwana wari arugundi ndamwira nti rero uzumfashe kurara izamu nta kundi byagenda nibwo buzima naza turara aho ngaho rero tunabasanga banica iyo serire ariko irabananira bakitubona batubonye bataramara n'ubundi kuyica bahita birukanka umwe warahaguma ariko wowe twabana gahita yiruka ubwo rero nibwo mu gitondo bwakeye barampamagara barambwira ngo nindeke ngo twumvikane ariko njyewe mu buryo twumvikanyemo n'ubundi twatumvikanye mu buryo ntashimye nuko nabikoze mu buryo bwo kuvuga ngo basinze ku muhanda niyo gukomeza kuba ku muhanda kuko bampaye amafaranga bambwiye ngo twumvikane bampa amafaranga 15,000 bankiriraho ibindi bitatu ngo n'iby'amavuta yari ari mu nzu ngaho rero ukuntu ikibazo babaye nk'abakirangiza ubundi ujya kuva mu rugo wavuye ryari wavuye gute navuye mu rugo yari ku cyumweru nzanje kureba umukobwa wo mu cyuve niwe nanje gutwaraho ibyo ibintu yaramfitiye kuko twarakoranaga hari twari turimo gukora hano haruguru twakoraga mu alimentation hano haruguru tuza rero nzanje gutwara ibyo bintu kuko ngiye namanutse muri corona tutari twemerewe kugenda ariko dushaka uburyo tugendamo ngo nibwo naje nje gutwara ibyo bintu nawe nibwo twavuganye gutyo ariko n'ubundi tukaba twari dusanzwe tunavugana kuko n'ubundi yari umuntu twari dusanga nta kibazo nta n'ikibazo namba twagiranaga kuko yari uguhamagarana tukavugana ibintu biri aho nyine nta kibazo biteye yabona amafaranga akamuhamagara akanyoherereza nta kibazo none ubu ni mwari mwarigeze mupanga gahunda yo kuzabana se iyi twari twarigeze kubipanga ambwira ati ngiye ndashaka kuzambera umugore ndamubwira nta kibazo nibyo biroroshye rwose twari twarigeze rero kubivuganaho ariko biza bitunguranye rero icyo gihe bwo byaje bitunguranye nago ari ibintu twari twabaze ngo tubyuzuze neza niba ngo nta hantu mu mategeko nta n'undi ntabe n'ababyeyi ntago bari bazi ko mu Rwanda iyi ntago bari babizi usibye abantu bo mu gipangu n'inshuti ze iyi bari babizi abo mu muryango wawe se muri iki gihe cyose cyari gishize bari bazi kuri hose abo mu muryango mukuru wanjye niwe wari ubizi iyi ni umwe wari ubizi wenyine none ubu ngubu rero niba uvuga ko n'uburyo ikibazo cyakemutse mu bwabwo utabwishimiye icyifuzo cyawe ni byiza mu by'ukuri ukuntu nifuzaga ko ikibazo cyanjye cyakemuka nimba n'umuntu yanyirukanye mu by'ukuri ukuntu yanyirukanye ntabwo yanyirukanye mu buryo buzima kuko iyo umuntu akwirukanye akakujugunya hanze agashyira ingufu aho ngaho kandi wari uri mu nzu kuko nari nanaryamye baraza bahita binjira mu nzu we n'uwo muhungu barakinga ntabwo uburyo banyirukanye mu bwari bujyanye n'uko umuntu yakwirukanwa kuko deja nta n'ikibazo twari dufitanye iyo mba twari dufitanye ikibazo nkakimenya birashoboka ko umuntu yari kwikosora icyo kibazo kikarangira ariko ntabwo ngewe nigeze menya ikibazo mfitanye nawe mu by'ukuri n'ukuntu nifuzaga buriya nk'uko n'umuntu ushobora kuba wabona kubura cyangwa ukagira ute ushobora kumwishyura cyangwa se ukanamwirukana neza ikintu nifuzaga yenda kuba twabana ntabwo bishoboka kuko ntabwo washyiramo umuntu ikitamurimo ariko nk'amafaranga bampaye ntabwo numvaga ariyo bari bakwiye kumva kuko kunzana niwe wanzanye abishaka ntabwo yanzanye nigeze mwinginga ngo anzane ntabwo rero njye amafaranga bampaye numvaga ko ariyo bakampaye ubundi mbere twari twabibaze ndababwira nti tubivugaho mbabwira 80 ariko nyuma ndavuga nti ntacyo na 50 nayemera
Mama nuvuga ngo nubundi ni 15 kuko ibyo bitatu byari by'amavuta yarari mu nzu yo kwisiga. None ubu ngubu ugiye kuba hehe niba nta handi ubwo ufite aho kuba? Nta handi hantu mfite wo kuba ariko ubwo ngiye kongera gukomeza nyine ubuzima nari mbayemo mbere y'uko ikibazo kigenda gutya. Ubwo buzima ni ubu ntabwo nari mfite aho kuba n'ubundi yari kurara aho mbonye uyu munsi ahangaha ejo gutya na gutya. Iyo alimentation wakora kamo se barakwirukanye ugiye gukora? Oya yarafunze, barafunze ntabwo bakiri gukora. Uwo ubu ngubu nta kazi ufite? Nta kazi mfite, nta n'umuryango ngiri naho. Ubwo noneho ugiye kubaho gute se? Amafaranga ufite urayakodeshamo? Oya ni ukuvuga mu rugo biragenda gute? Ni ukuvuga ngo ngomba ejo kuzayakuramo tike nkataha. Hanyuma wenda urumva ikibazo wahuye nacyo ni ikibazo gikomeye kandi navuga ngo ni ibyago byakuviriye. Inama wagira abakobwa bagenzi bawe kugira ngo batazagwa mu kibazo nk'icyo wahuye nacyo, inama wabagira ni ibi? Ni ukuvuga ngo inama ya mbere, nta mpamvu yo kwizera umuntu uwo ari wese babonye. Ikindi ni ukubanza gusuzuma ngo umuntu w'inshuti yanjye ni muntu ki, umuntu ukabanza ukamenya ngo iwabo ni he, umuryango we. Ibyo ngibyo ni byo bintu bya mbere tutumva ngo warambwiye ngo tujyane, ngo byumve ko kwambwiye ngo tujyane wumve ko ari cyo kintu cya mbere ubonye umugabo. Oya, ahubwo ni ukubanza gushishoza ukareba ko umuntu usanze koko ugiye gusanga ni muntu ki, kandi tukajya tubanza tukabibwira ababyeyi nabo ubwabo bakadufasha ku nama.